Ubwo reka noneho nze tubirangirize hano, tubirangirize hano. Ewe, ndahava se? Eh? Ntabwo nahava. Ariko uri gukanga nde? Ngwino hano. Telefone mfite ngiyi. Ngwino hano. Urumva, mu by'ukuri wa mukobwa we. Na telefone yanjye n'amafaranga, ndekura kandi ndekura. Gira vuba vuba. Uje kumfata mu majosi imbere y'umuryango. Umuryango se njye birandeba? N'umugore nimba unamufite Ubwo cyangwa umugore aje agasanga umfashe gutya ava kwa Uri umutu ubuzima, amafaranga yanjye na telefone. Rero nkwereke, reka tureke kwikoza isoni, sibyo? Nyumva, nyumva, sibyo? Njye nta muntu nahamagaye, nta n'uwo natubuye. Kandi mwabwiye ndi kukumva njyewe ijwi ryawe. Ada. Wumvaga avuga nk'uku mvuga? Yambwiye ngo umugabo ngo uri mu modoka, ngo simbizi, ngo ni wowe, kandi nta yindi modoka iri muri ino karitsiye usibye wowe. Wa muvandimwe we, rero ugenze ndetse mfite ibyo nigiriyemo. Nanjye ndabifite sha. Sibyo? Ndashaka kujya guhaha, nanjye mfite gahunda zanjye. Jyewe telefone ntunze ni izi ngizi. Mfasha unyumve, sindi buziguye ngo uzigumane kuko mfite akazi kandi ngiye mu kazi, mu kandi kazi, sibyo? Enda nkwereke ngo ingwate undeke nigire mu kazi. Ingwate y'iki? Njye ndashaka njye ibyanjye. Ingwate y'iki? Njyewe nshaka ibyanjye. Iyi si imodoka. Nimba ariko mutubura, ntabwo njye Iyi ntabwo ari imodoka. Ni iyanjye. Bagutubure miliyoni, ngiye kugwatiriza ibyangombwa by'imodoka igura miliyoni 18. Wagenda ugashaka n'ibindi, ushobora gusanga uri Miliyoni 1. umunyamerika Oya, wenda. twirengagize miliyoni 1 kuko njye ntabwo nagutuburiye. Wa mugabo, wambabariye ko ntasaba ibintu byinshi, nshaka ibyanjye. Uwo twavugana, uwo mwavuganye namwumvishe, nanamubuze, mvuye kumureba ahantu yarandangiye, yarari nanimusize, ndamubuze. Ubu rero tuvugana ntabwo ibyangombwa bikeneye, ntabwo ngenda polisi, sibyo? Nshaka ibyanjye. Ibyawe ntabwo mbifite kuko sinange twavuganye. Utagenda, utagenda. Ibyawe ntabwo mbifite kuko Ntabwo rero nanjye nawe uri buve hano, uragenda n'amaguru. Ndagenda n'amaguru. Reka ndebe ukuntu ngenda n'amaguru. Ntaribi.